twariganye muri n'abantu bize ku ishuri rimwe cyane nabona mwatanga ikintu kimwe mubaye mutabaye abakorana twararicaranye none n'ubu turicaranye kuba mukunda twaranasangiraga muzanabyara umwana arayaje mbo igishushanyo natanze nka gift ntabwo najyaye umukunzi cyangwa iki oya nagihaye umukakawete wanjye urabizi kakawete z'abagabo cyane mu mashuri nagihaye kakawete abandi nagiye nshushanyiriza ni mu makanisha nyine ibikorwa byacu ndetse n'ubwiza bwabyo n'akamaro kabyo gake gake bigenda biza hari intambwe iri guterwa buryo namwe iyo namwe mubona ko iba motivo mukabutiye bya bintu bishobora kuba bizatanga umusaruro cyane gusa wenda nsubije ari akandi kantu nibagiwe gato nsubije ku kijyanye abakunzi ba ituze 250 aho tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye birushaho gutuma twongera ubumenyi bwacu. Ikiganiro nk'ibisanzwe ni add-on, wowe utarakora subscribe twagushishikariza kuyikora kuko ni ahantu haba ubumenyi bwisumbuye kuko twari dusanzwe dufite. Nk'uko bisanzwe rero uyu munsi kuri kamera murahabona umukobwa n'umuhungu beza cyane. Twanyarukiye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga kuri Maison de Jeunes ya Muhanga. Twahasanze umukobwa n'umuhungu bahisemo gukora ubugeni, ngira ngo murabona ibikorwa byabo ni byiza cyane kandi biratangaje. Twabahereza umwanya duhereye turahera usanzwe aravuga ngo ladies first, ariko kubera ko umukobwa ariwe n'ubundi wakoresheje ikiganiro hari n'irindi tegeko rivuga ngo positive repel, bivuze ngo ibisa birasunikana. Ngiye ku bwanjye ubwo nyine ndahera ku musore. nitwa Ndayishimiye Yusufu, hari n'abanyita Jeff. Yusufu ni muntu ki? Watwibwira mu buryo burambuye Yusufu ni muntu ki? Uretse Yusufu uri muri aka kazi, ubundi Yusufu ni muntu ki? Yusufu rero, Yusufu ni umuhungu w'umusore. Ndi umunyabugeni. Nahisemo niyo nzira nahisemo, ngira amahirwe nyine iyo nzira ibisitaza ntibyabasha kumpagarika, ndakomeza ubu nyirimo nyine ndi gukomeza. Yusufu ngo ni umusore. Abakobwa barimo gukurikira iki kiganiro barabyumva ko Yusufu ari umusore kandi usobanutse. Reka twimukire kuri mushiki wacu nawe atwibwire kugira ngo turusheho kumumenya. Murakoze. Mu mazina yanjye nitwa Igihozo Nishimwe Melisse Sandrine. Mbere amazina abasizi baba bakuramo igisigo uti mu magambo mashya nyine banyita Melisse niko banzi. Ndi umunyabugeni, ndashushanya. Nta mupaka mu byo nkora, ndi umushushanyi. Nshobora no gukora ibindi bitandukanye, ndi umufotografe ndetse n'ubukorikori ndabukora. Mwadusanze hano i Muhanga ku kigo cy'urubyiruko aho dukorera buri munsi. Uretse kuba mwarahisemo ubugeni nk'ibintu mubikora nk'ibyo mukunze cyangwa ni ibintu mwagiye muriga nko mu ishuri, byagenze gute? Byatangiye gute? Reka duhere kuri Yusufu. Ibi bintu hari aho waba warabyize cyangwa byatangiriye mu kubikunda gusa? Ubundi bitangira ari impano akenshi. Ngewe byatangiye ndavuga ku giti cyanjye, byatangiye ari impano mu mashuri abanza, secondaire, birakomeza nyine. Ubwo ndabikunda ariko ntazi ko kubyiga bibaho, ariko kubw'amahirwe nza kumenya yuko hari ishuri ryigisha ku Nyundo
ya tronkome ndatsinda narahasabye barahampa kubw'amahirwe nyine ndiga ndahasoza ubu nyine mbikora nk'uwabyize nyine nk'uwabigize umwuga. Ugize uti bitangira nk'impano, ese hari ikintu waba warashushanyije mbere y'uko wajya kubyiga ukaba ubikora nk'ibintu wize? Hari icyo waba wibuka washushanyije ukavuga uti kabisa ndagishushanyije nanjye ndumva nyuzwe nacyo? Birahari cyari byinshi nashushanyaga indabo, amazu, abantu, numva n'abandi nyine bakeneraga gutanga utugifti ku mashuri nyine mu masegonderi, urabizi aho nigaga tronkome hari abo nashushanyiza uturabo twiza cyane kabisa, barabyibuka abo nabikoreye ya utuntu nk'utu nyine ya no mu masomo byabishushanyo byose nijya shushanyirizaga abantu benshi ku ishuri. Ko ubwawe nka Yusufu rero waba warigeze gushushanyiriza umukunzi wawe nk'akantu ukumva uranezerewe nawe akakishimira, cyangwa se haba mu bihe bya kera cyangwa n'iby'ubu wari waha umwana w'umukobwa igishushanyo kikanyura amaso yo kavuga ati iki cyo nakibona ndabamukoma? Byagenze gute? Barayaje bo igishushanyo natanze nka gift, ntabwo najyaye umukunzi cyangwa iki, oya nagihaye umukakawete wanjye. Urabizi kakawete zabagaho cyane mu mashuri, nagihaye kakawete. Abandi nagiye nshushanyiriza ni mu makayi gutyo, cyangwa se bari butange utwo gift nahoze mvuga. Bivuze ngo rya jambo rivuga ngo ujye gutera ururezi arabwibanza, we ntacyo bikubwiye, umukunzi wawe ntacyo uramuha. Umukunzi wa Yusufu nawe reka twibukire noneho kuri mushiki wacu. Wowe byaje bite? Warabikunze cyangwa warabyize? Ese abakobwa benshi urabibona itaburiya wambaye ni umweru, ariko ndabona ngira ngo mu masegonda ukuntu isa. Abakobwa benshi bakunda imicyo. Ku myaka ufite byaje bite kugira ngo wumve wakunda ibyo bintu bitera umwanda ungana utyo? Byaje gute? Urabona ukuntu bisa ku bakobwa b'iki gihe bari mu kigero nk'icyo arimo, si uko mvuze ko ari umwanda mu by'ukuri, ariko abandi bakobwa bari mu kigero cy'urimo yumva yaryama, yumva yabwira umuhungu bakundana nabuze amayinite akayamuha. Byaje gute ku buryo wakumva ko ushobora gukora ibyo bintu ukagira icyo wakwimarira? Ni urukundo rwabinteye, ni urukundo rwo gukunda gushushanya, nicyo cyanteye imbaraga zo kumva ngomba kubikora, ntitaye ku bazandeba, ntitaye ku bindi biri hanze, kuko njye mbikunda kandi nzi neza yuko nimbikora bizambyara umusaruro. Ntabwo nzasaba ayo mavuta, ntabwo nzasaba ibindi byose nshobora gukenera, kuko ni naho havuyemo ibindi bikoresho nkoresha byamesheje kwa mbone, ko nabonye ko nshobora kubonamo ibikoresho bitandukanye nakora nkiteza imbere. Cyatumye nyine mbigumamo kubera ko nabikundaga kuva na kera, nabikundaga rero nahisemo kubyiga mu ishuri, nzamura urwego nari mbiziho. Niyo mpamvu ngeze aha ngaha tukaba turi kumwe mu kiganiro. Urakoze cyane Gihozo. None uravuze uti byatangiye ari urukundo. Niba wibuka neza waba waratangiye gukunda ubugeni ryari? Ese warabukunze ugera kujya kubwiga, wabwize byo haciyemo igihe kingana iki? Nabitangiye niga muri primaire. Nko mu wa kangahe? Niga mu wa 6 primaire. Ubwo numva narabonye ko nshobora kuba mbizi, kandi n'abarimu wenda babonaga ko mbikora, ko habagaho imyitozo yo gushushanya, babonaga mfite iyo mpano, cyangwa nanjye nkabibona nkavuga nti ibintu nakoze ni byiza koko. Hanyuma ko nzamuka nkajya ndeba uko wenda abandi bana twigana bashushanya, wenda nkanareba nk'ikintu bashushanyije, nkumva nyengiza amatsiko yo kumenya ese bagikoze gute. Nanjye nkagenda mu ikaye yanjye nkabyigana, nkabikora gutyo. Wavuze ko
hari n'ibindi byindi ku ruhande ukora harimo photographe ushobora gufotora ushobora no gukora ikindi harya ushobora gukora ubukorikori udukomo hari ibindi bintu waba warakoze mu bintu by'udukomo cyangwa still n'ubundi urabifatanya urabifatanya noneho se hari ukuntu usanga mu miryango umwana akunda nko gushushanya hanyuma bakamukubita bakamubwira ko ntacyo bizamumarira we ntabwo iyo mbogamizi waba warahuye nayo ntabwo waringize mu niyo mbogamizi kuko babonaga ko mfite iyo mpano kandi mbikura no ku mubyeyi wanjye mama afite impano yo gushushanya wenda ntabwo yagize amahirwe ko yabyiga kubera igihe wenda cya kera cyatambutse ariko niwe wakomezaga kumuhate wo kuba nabyiga komeza kubikunda n'imbaraga ati genda ubikore ku babyeyi cyangwa imiryango ireba umwana ashushanya bakaba bamukubita wababwira iki ikintu cya mbere nababwira ari uko ntabwo ari byiza kuba ubonye umwana hari ikintu ari gukora kandi gishobora kuba ari umwuga atari ukuvuga ngo ni ikintu kibi wenda muri sosiyete ari ikintu cyiza ntabwo ari byiza kuba wahana umwana umukubita ahubwo mwereke ko wenda ashobora kubanza kwita ku bindi arimo wenda tubwembe ari amasomo nabyo bikaza nk'inyongera ariko ntabwo ari byiza gukubita umwana uretse ko umubyeyi wawe wenda ubimukuraho nta zindi mbogamizi waba warabonye cyane ko tutazi kenshi abakobwa benshi mu bintu by'ubugeni nta zindi mbogamizi waba waragize mu bijyanye n'iki mu bijyanye n'ibyo bintu wakunze ukabyiga ukabikora nta handi hantu waba warahuye n'izo mbogamizi zo kuba nabireka nk'ikintu cyagutega ukumva yuko ntikigushishikarije gukomeza ntacyo ndahura nacyo ni byiza cyane ikindi kintu nakubaze se wowe nta mukunzi urashushanyiriza akantu wenda ngo we wamushushanya aya ntabwo ndamushushanya ariko n'ababyeyi banjye sindabashushanya niki kigutera kuba utarabahereza ku mbuto z'umwuga ukora sinzi nanjye ntabwo mbizi reka tugaruke kwa Yusufu none se wowe uretse kuba ushushanya n'iki kindi ukora yewe mfite impano nyinshi pe naniyumvamo ibintu byinshi ikindi kintu nkora rero harimo ndi umwanditsi ndandika ama short stories n'indende nayandika ariko nahisemo gukora ama short stories bijyanye n'inzozi mfite nyine ikindi ndi umukinnyi w'amakinamico ndanabikunda cyane ikindi buriya nakuze n'ubundi indi mpano numva niyiziho kandi nakoze mu masegonderi ni itangazamakuru ariko byo ntabwo ndabona amahirwe yo kuryinjirira cyane ariko n'ibinshobokera nabyo nshobora kuzarikora uravuze uti wandika amastori ese hari story nimwe urandika ukayishyira hanze cyangwa urazandika gusa uracyateganya hari icyo ubitekerezaho ubihuje n'inzozi ufite cyangwa se n'icyerekezo ushaka kuzabishyiramo bimeze bite kuri ibyo bintu ubundi gahunda mfite ni ukuzahuza nyine intumbero mfite ni ukuzahuza impano cyangwa se impano zanjye zose nazihuriza hamwe hagira icyo uburyo nzibyazamo umusaruro kandi butanga n'ubutunga rero ndi kubiteguraho nta kintu na kimwe ndashyira hanze mushobora kuzatungurwa mubonye bigeze hanze ukundi kuntu nyine kutamenyerewe ariko ndi kubikoraho
tugarutse kuri mushiki wacu cyangwa murumuna wacu bitewe n'abazakurikira kino kiganiro, nanone ndagarukaho mubaze, ese wambwiye ngo wabyize mu ishuri, wabyize nka short course cyangwa wagiye nawe ku ishuri urabyiga nk'uko twumvise ko Yusufu we yabitsindiye muri tronkone bakamuhamagara, nawe nuko byagenze? Yego, narabitsindiye ariko nanabisabye ndabyiga imyaka 3. Nawe waryize ku Nyundo? Bariganye. Muri n'abantu bize ku ishuri rimwe cyane, nabona mwatanga ikintu kimwe mubaye mutabaye abakorana Twararicaranye. none n'ubu turicaranye. ushobora no kuba mukundana, twaranasangiraga. muzanabyara umwana w'umushushanyi. Hanyuma ikindi kintu nababazaho, ibi bintu mumaze igihe kingana iki mubikora? Mubimazemo igihe kingana iki? Mubona ese mufite ababagana babasaba kuba mwabibigisha? Ese mubikoraho gute? Aha niho mukorera cyangwa hari n'ahandi hirya no hino mujyana ibihangano byanyu? Murakoze. Mu by'ukuri nyine dukorera hano, kamere kuri icyo hano kuri Maison de Jeunes cyangwa se ku kigo cy'urubyiruko cya Muhanga niho dukorera. Abantu benshi binaha aba artiste bagiye basoza bagahita bigira i Kigali nk'ahantu hari isoko ryaguse, ariko twaravuze tutise kuki tutatinyuka ibyo abandi batinye, turebe ko bishoboka, kandi koko birashoboka. Twaje gusanga nyine bishoboka, niyo mpamvu guhera 2019 nko mu kwezi kwa 8 njye nibwo navuga ko natangiye bya nyabyo kugeza na n'ubu. Urumva mazemo hafi imyaka 2, kandi hari icyizere ko bizagana haheze, buri kugana ahantu heza, bizagenda biza rwose. Ibihangano ni byiza. Ikindi kintu nababaza, ese uretse kuba naguha nk'ifoto yanjye ukayishushanya, ushobora kwicara ugatekereza n'ikindi kintu ukagishushanya ntaho wakibonye? Turi abahanzi natwe tugira inspiration, tujya mu nganzo tugatekereza, tugatanga n'ubutumwa binyuze mu bishushanyo. Nicyo bita kuba umunyabugeni. Hari abashushanyi, hari n'abanyabugeni. Twebwe turi byose urumva, turashushanya ariko tugatanga n'ubutumwa butambutse muri ibyo bishushanyo. Ni nk'ikihe gishushanyo mu biri aha ngaha watubwira ngo iki ngiki nagishushanyije gutya cyari gifite gahunda yo gutanga ubutumwa bunubu? Urugero rwiza twita dufata ririya jisho ririya jisho mubona hariya hirya, ni ijisho rifite ririra, murabibona, ni ijisho ririra. Ni ukuvuga witegereje neza mu mboni urabonamo umugabo uri gukubita umugore. Ni ukuvuga rero ni ihohoterwa rikorerwa mu ngo, nicyo rishatse kuvuga. Ni ukuvuga akababaro cyangwa se ibikomere ntabwo bigera gusa kuri aho undi uri guhohoterwa cyangwa uri gukubitwa, ahubwo n'abandi bagize umuryango ribageraho, kandi rikabageraho ingaruka zikomeye cyane n'ibikomere ku marangamutima yabo. Muri abahanga cyane koko, muri abahanzi cyane. Reka noneho nsabe mugenzi wanjye muhakanya niba hari ikindi kibazo nawe yumva kimuri ku mutima, abe yagira icyo ababaza, atahe nawe ashize amatsiko. Arani, karibu. Abasizi, abanyabugeni bombi uko ari babiri abantu basa nk'aribo babyeyi b'umuco nyarwanda, cyangwa se nibo ubusizi n'ubugeni byombi kimwe ni mama kimwe papa w'umuco w'igihugu runaka, sibyo? Uyu munsi rero ubu ngubu musa nk'aho murimo gukorera ababyeyi b'umuco nyarwanda. Yari umusizi tawo tuyingwe ni mama w'umuco nyarwanda. Abanyabugeni rero tubafata nk'abapapa
w'umuco nyarwanda. Félicitations ariko mwasi y'ibyo. Merci beaucoup. Cyane rwose kuko bivuze gutyo kugira ngo mubanze mwumve agaciro n'uburemere bw'ibintu mukora kuko nageze ahanganye bitaka ngiratara agatado umuntu akikareba yibuka hambere ahita yirukanka ako kanya. Umuntu arebye ziriya nzu z'ibigonyi siko byitwa se ukabona ko niko byitwaga nyakuriya twugariraga imitasira muri byari. Umuntu arebye irashyiga biriya bigori muhita mufasha gusubira inyuma cyane. So félicitations kuko guhitamo ibyo bintu mugenda mwibutsa abantu ibintu byiza cyane. Ariko ndashaka kugira ngo ngire twigire ku isoko. Isoko rya produit zanyu, isoko ry'ibyo mukora fosha ukuntu ukora ikintu ukunda nibita ku mbogamizi ariko ziba zaje zirahari cyane nibita ku gihombo ariko muye nacyo ari ugakomeza. Yego turashaka none umutwere mutubwire ibijyanye n'isoko ry'ibyo mukora bihagaze gute mu gihugu cy'u Rwanda, bihagaze gute mu Rwanda muri rusange, bihagaze gute muri Muhanga, baza agace k'ibyo mukora nk'abanyarwanda, baza agace k'ibyo mukora nk'abanyamuhanga. Okay, murakoze cyane. Si ukwiharira n'abaraza okay. Ku ruhande rwanjye uko mbibona okay, uko reality hari nako reality hari isoko ni haso wa mugani imvugo zigezweho of course ni imvune ziteye ubwo turarwana urwanira iki kundi ikintu urakirwanira. Rero hari uburyo twagerageje gukora tugenda twubaka izina gake gake intambwe ntoya ariko ni byiza gutera intambwe ntoya aho kugira ngo uhagarare. Rero iyo ntambwe niyo itugejeje aha kandi hari abakiriya twubatse runaka yaba muri Muhanga ndetse no hanze ya Muhanga no mu mujyi wa Kigali. Dore ko ari naho hari isoko rinini. Mu mujyi wa Kigali niho dufite isoko rinini ariko no mu tundi turere tujya tugerayo. Turaza kugaruka kuri mushiki wacu reka se mwongera kubaza kino kibazo sibyo. Ino mitako no bugeni mukora mureshe n'ijambo bino bishushanyo tureba sibyo kubitanga ubutumwa akenshi ari igihe banavuga yuko biri expensive bihenze kandi bikenewe kuko ushaka kugura gikunze ariko ubushobozi bwo kukigura bikaba ikibazo ku muntu ushaka kugura. Ibiciro byabyo uburyo bihagaze wenda mushobora atari bakabwira ariko nabo bibaye ari ngo mutaritubwira mwatubwira mu marenga buri muntu wese yatubona. Buri umwe wese yakwibonamo kuko burya ikintu cyiza ntabwo wavuga ngo okay niba wenda no mu buzima busanzwe kubuza inkweto ikomeye cyane kandi nziza bino urayireba bakakubwira 30,000 nibyo kumva wenda rasa n'ari menshi ariko nyine ukayatanga kubera kwa gukomera bwa bwiza ukurikiye. Ni nako rero bimeze ku bugeni kandi amataburo yose naganga n'ibiciro biterwa n'icyo ari cyo urumva. Rero ubwo sinavuga ko ari imbogamizi nyine wenda kuvuga ngo okay hari uburyo abanyarwanda wenda bamwe na bamwe batarabyumva neza kuko ntabwo bose baza agaciro kabyo. Gusa nyine umuntu tugenda turwana urugamba rwo kumvikanisha nyine ibikorwa byacu ndetse n'ubwiza bwabyo n'akamaro kabyo gake gake bigenda biza. Hari intambwe iri guterwa buryo namwe iyo namwe mubona ko iba motive mukabutiye bya bintu bishobora bizatanga umusaruro cyane. Gusa wenda nsubije kandi kandi nibagiwe gato nsubije ku kijyanye n'isoko. Hari isoko nanone riri kuri social media turamamaza dukoresheje imbuga nkoranyambaga ama Facebook, Instagram, ama WhatsApp bega nabyo bigenda bikireya abandi bakiriya. Murakoze. Reka tuganire mu gihe wanjye ku kintu rutubajije cy'isoko. Isoko rigenda riboneka nk'uko yabivuze kubera ko nanone umubare w'abantu basura ibyo bihangano bakavuga ati ibiciro biri hejuru nuko batarasobanukirwa wenda agaciro k'umuhanzi ukora ubwo bugeni umwanya wenda aba yafashe ngo
agikore ko ntabwo ari ikintu ukora umunsi umwe gihita kirangira. Rero bagiye abo batarabyumva neza bagiye bumva agaciro kuba ari cyiza ni uko hari umwanya runaka umunyabugeni aba yagifasheho akagikora. Niyo mpamvu wenda ibyo biciro ashobora kumva ngo we ntabwo biri ku rwego rwe, ariko mu by'ukuri yabonye ko ari cyiza yakisanga n'ubundi yakisangamo bitewe n'uko abona ubwiza bw'icyo gihangano. Mu buryo bwo gushaka isoko ubundi se hari festival mwinjirwe mwajyamo, amafestival mwajyamo mujyanye ibikorwa byabo mwitara bimwe bitabiriye expo twitabiriye expo iheruka ejo bundi isa nkaho nambaraga nyinshi ari ifite bitewe n'iki gihe cya covid. Before yigira expo yindi mwigeze kujyamo? Oya, nta yindi twitabiriye nkatwe nyine nko kuvuga ngo turajyanamo ibihangano cyangwa iki, gusa ibyiza nyine biri imbere, tuzitabira n'ibindi bikorwa byinshi n'ibikorwa turi gutegura amashow, exhibition. Yego. Hanyuma none ka tugaruka ni Muhanga aho mukorera muri Maison de Jeunes. Izi nako mukoreramo murahishyura? Oya, for free. Ubwo nabwo niyo ni motivation ikomeye cyane y'akarere. Amarangi mukoresha, amukadire mukoresha, sibyo ibintu byose mukenera. Iyo umaze kubibona ugatangira gukora, ukavuga uti ngiye gukora Alani, ifoto ya Alani ndayisoje, Alani yambaye ingofero yakoze graduation, ni message yatanze, sibyo ukavuga uti none kamore ifoto ya Rwigema ngo utanze message yo kubona igihugu nk'intwari, sibyo icyo gihe uhita ubikora mu gihe kingana iki? Icyo ushaka kumenya gufata igihe kingana iki? Ni isaha, iminota, biterwa n'umwanya mfite cyangwa n'umwanya nyihaye. Ni ukuvuga iyo ikintu cyihutirwa ugikora vuba kandi ukagira umwanya. Hari igihe rero nk'ako kazi gashobora kuza cyangwa se ushobora gushaka gukora igihangano kimeze uko, ariko mu by'ukuri mfite n'ibindi ndi gusa n'utwarana nyine paralele, sibyo? Ubwo icyo gihe ariko gusa nk'umwanya byantwara kugira ngo nkore nka portrait nyisoze nk'iminsi 3, iminsi 2 birashoboka. Gusa nk'umukiriya nshobora kumwana n'icyumweru kugira ngo ibintu mbikore nitonze cyane, ariko icyo gihe cyose birashoboka rwose. Umufotogarafe akaba umunyabugeni, sibyo? Twigarukire none ku mufotogarafe wacu, kuko ibyo ukora byose bifitanye isano. Urafotora ukaza ugafuka ukongera ukanakora ibyo wakoze mu ifoto none n'irangi none ku buryo ushobora gusohora amashusho abiri. Nyuma y'uko umaze gushyira hanze produit yawe, pereza amarangamutima wumva ufite. Iyi ni produit yanjye ko mba numva nishimiye muri njyewe, kuko nawe mbona itandukaniro igihangano nakoze mbere n'icyo nkoze muri uwo mwanya, mbona itandukaniro ririmo cyane, bituma nyine ngira izo mbaraga nkavuga ngo uyu munsi bimeze gutya ejo bizaba bimeze neza. Mwembi Rw'Urubyiruko mwahuriye muri kariyeri, mwariganye, akuri ntabwo mufite urabona gusa gusa okay, ntabwo mufite imwe ndi kwakunda abantu bigana bakicarana, urumva bakabana mu buzima bwa buri munsi, bageraho bakenda bakujyana ishusho imwe, sibyo? Especially bamwese muri n'inzobe, sibyo? Ariko nagira ngo mutubwire noneho ku buzima busanzwe mumaze gusoza kwiga muje kwinjira muri industry, ibintu byo kutubwira hari aho bigiye gufasha. Mwahuje muti muri babiri, mwabitekereje gute umugambi? Kuko uyu munsi dushobora tugendana ndi kumwe na Shifa, hari abandi bigana nabo, kubuhuza umugambi ugasanga mwahuje mute, mwabipanze mute kugira ngo umunsi usanye uvuge muti reka dukorera hamwe? Wenda banjije ariko se banjasha let it fast. Bitewe n'uwabajije hazajya habanza bitewe n'uwabajije. Ukuntu twahuje twakoraga ahantu hatandukanye, ariko nyine
tukagirana inama se kuki tutakorera nyine ahantu hamwe wenda njye nari ndi gukorera ahantu kure y'umujyi we ari hano hafi no mu mujyi arambwira ati se ntiwagiza tugakorana kuko ubundi njye nsa n'umuntu icyo gihe wari warabivuyemo ahubwo hari igihe namaze ntavuga ko ari nk'umwaka 2019 hanyuma ubwo mbigarutse none gato 2020 nibwo yabibonaga ko nkora njanga se wanaje tukajya dukorana nyine tugakorera hamwe nuko umwe bundi nyine turakorana uyu munsi mugeze ku rwego rwiza rushimishije hanyuma wenda sinzi bisa nk'abagana ku musozo ibikorwa byanyu mwatubwiye yuko bishobora gusangwa hari social media mwatubwiye bishobora gusangwa ese mufite aba managers kuko hari ukuntu baba abantu bafite aba managers bagati turabashaka isoko tujyane product zanyu kubikane parts percentage neza mufite ababifashamo oya kuri ubu turi kwifasha ariko nyine nabo tubabonye twumvikana neza byaba byiza kurushaho ari ukuntu leta ivuga ngo urubyiruko mushyira hamwe tubahe amafaranga mwiteze imbere bashingiye ku bitekerezo byacu na bikeya dufite izo mbaraga za leta z'amafaranga yo gufasha urubyiruko mujya muzibona ntabwo ziraza navuga ko zitaraza kereka umushinga n'imishinga nyine n'imishinga itandukanye igenda ifasha urubyiruko urumva kandi n'iyo mishinga nyine urumva ibikorana na leta cyakoze nuko bimeze nyine yari imishinga igiye ifasha urubyiruko natwe yatugezeho ikagira ibyo idufasha bimwe na bimwe hagize urubyiruko rwifuza kuza kwifatanya nawe atari uko babizi ari uko babikunze kugira ngo mubafashe wenda mu kubigisha bimeze biti byagirafunga barahari n'umugisha barahari ufite n'umunyeshuri abo ufite abanyeshuri ni abanyeshuri urabona iriya tablo ya Che Guevara niyo ngiyo y'umwari bra niriya y'umutwe yindi izo ngizo ni iz'umunyeshuri ubituvuga mbere n'aho n'umubyeyi abona yibaza ati cyane kabisa guys felicitation kuri Imana ibintu byiza cyane kandi bikenewe binadufasha merci beaucoup kandi n'urundi rubyiruko ni karibu ni karibu rwose twabashishikariza kudusanga so dusoza turashaka kugira ngo mugende stage mugenera urubyiruko muri hanze aha kwanza urubyiruko no kwangirika hari ikibazo cy'abakinnyi mataza urubyiruko rusa nkaho rukiri mu myaka y'ubwangavu rubyara umwana ubyara undi mwana ubyara undi mwana unekeza ko umwana mu rubyiruko umukobwa umuhungu ubonye amahirwe akaza akabona imufata nk'ibi atakangirika gusoza turashaka kugira mugire message mwakigenera urubyiruko ruri hanze aha ngaha rufashwe rufite icyo kibazo rubaswe n'ibiyobyabwenge ndetse munasoze musubiramo adresse zanyu kugira ngo abantu bakabona ari abakeneye ifoto nziza ari abakeneye ariko turaza kunyuranya mu musubira arashaka kubaza so reka mbareke mugire message mwenda mutugere mu bagenera message njye numva nahereza ubwo rubyiruko rukiryamiye niko nabyita rukiryamiye rutatinyuka wenda ngo rurebe ikintu rwashobora gukora nabagira inama yo gutinyuka be kwitinya kuko ubwo kwitinya cyangwa kwishora mu biyobyabwenge n'izindi ngeso mbi izo arizo zose nta kintu byabagezaho kandi uko bakura amaboko mu mifuka niko bazatera imbere ndetse n'ibitekerezo bikaguka. Murakoze. Mwunganiyeho gato nanone nuko ubundi urubyiruko rwinshi ruravuga ruti se nibyo nkunda kino kintu ariko se ndakijyamo gute ko numva kumbona nta bushobozi buhambaye buhari ndabigenza gute ariko mu by'ukuri wenda bitewe n'iyo domaine ariyo ashobora kugerageza akantu koroheje ariko abantu benshi bakunda gutanga ubufasha
babonye icyo ushoboye, babanje kubona icyo ushoboye. Kugenda uvuga amagambo gusa ntabwo bikora kenshi. Rero ndabashishikariza kugerageza gukora iyo bwabaga nyine bakerekana niyo akantu kaba ari gatoya, akagerageza kugira icyo akora gitoya, akereka wa wundi asaba ubufasha ati se ko nshoboye iki, ubona nabikoze gutya mu bushobozi bwanjye buke, nta kintu wamfasha, nta bufasha wanyongerera. Ikindi bakagana abantu bakuru, abantu bashobora kuba bari muri izo domene biyumvamo, mu gihe batarazitangira bakabagira inama. Iyo umuntu yumvise koko ukunda ikintu kandi ushobora kuba wakijyamo nka passion, umva akugira inama kandi ukabona akakubwira inzira zishoboka ziri positive ushobora kwinjiriramo. Mushiki wacu tubwiye ko yagiye muri photography ndetse n'ibindi, wowe uri mu byo kwandika short stories, urimo kujyana n'amatiyatire. Yego. Sibyo? Kuki wahisemo ibyo kwandika? Kinabisamo? Yego, cyangwa se amatiyatire. Ni ibintu si amatiyatire gusa n'amafilime nyabonye nayakina. Ariko ibyo ngibyo nuko ni ibintu nkunda, nabyo nakuze nkunda ibintu byinshi cyane, niyumvamo ibintu byinshi, ariko umuntu agenda akora ibishoboka nyine ibimushobokeye hafi, sibyo? Ni ukuvuga rero ibyo ngibyo nabyo ni impano reka, ntabwo wavuga uti mbonye kanaka akina cyangwa yandika ibi reka nanjye mbikore. Oya, ni ibintu, hari impano ibikurimo, hari ubuhanzi buba bukurimo bugucumbamo, niko navuga. Nawe rero ukavuga uti reka mbigerageze ndebe, wagerageza gato bigahita bikubana uburyohe, niyo utahita ubonamo amafaranga, ariko iyo ushyize produit hanze nk'uko yabivuze, ibya byishimo utabura bitazamo n'amafaranga, bihita bikuzamukamo. Iyo bikuzamutsemo nyine ni ikimenyetso cy'uko ibyo bintu urimo ari ibintu byawe, kandi hari umusaruro runaka ejo hazaza bizakugirira. Hari filime waba warigeze kwandikaho cyangwa tiyatire runaka? Yes. Igakinwa ikagutwaye n'igihe bo bayanditse? Hari ikinamico twakinnye muri Troncome, abantu twiganye barabizi, dukina Akagera kagiye kuzana intare. Ndi mu bantu batoranijwe icyo gihe bakina ikinamico ijyanye no kwigisha abaturage, kuko twajyaga kuri tere kwigisha abaturage ibijyanye ibyiza by'intare n'inyamaswa, ububi bwa ubushimuta, nyine ibintu nk'ibyo. Iyo kinamico rero nayigizemo uruhare mu kuyandika, mfatanije n'abandi twakoranye icyo gihe, ariko turanayikina. Icyo gihe rero kiri mu bintu nabyo bya motivatinze nyine, bikantera imbaraga zo gukomeza gukunda icyo kintu koko. Reka sinzi niba ari cyo mugenzi wanjye shikayenda kongera kubabaza cyangwa niyo twasoza. Uretse ngerekana ku nama twahereza urubyiruko ku gihe bumva bafite ikintu runaka bakora cyabateza imbere, bajye bagisha inama. Bari abantu batinyutse cyangwa ndetse n'abantu babakuriye, bakajya batinya ko yanaganiriza umubyeyi we kuba hari ikintu runaka, hari igitekerezo afite cyamuteza imbere, bajya bageza bagisha inama uburyo babikoramo, ndetse babamotive kuba bakora cyane. Ariko ubundi mukora mufite mwashinze kampani cyane imikoranire gusa? Ni imikoranire hagati yanjye nawe, ariko ntabwo turashinga kampani, ariko biri mu nzira nabyo. Okay, good. Reka wenda tubashimire, cyangwa se niba mureke se musoza ikiganiro, hanyuma gikamushimire. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Kandi ndabashimira ikaze mwaduhaye, ntabwo kuganira namwe byari bihagije gusa, mwagaburiye amaso yacu, twarebye twishimye. Hari abibutse bashingiye ku buzima banyuzemo bushushanyije ahangaha, hari n'abazibuka bashingiye ku mashusho azaca muri iyi video. Mukomerezaho, muri abahanga. Hari ijambo rivugwa ngo abahanga burya baba babiri, akaba umushushanyi n'umushishozi. Umuntu ushobora kubona nk'iriya shusho rero mwavuze y'ijisho n'ubutumwa akabibona, burya aba ari umuhanga, kandi nawe uba wayicaye ukabishushanya uba uri umuhanga. Rero mukomerezaho, mufite umumaro ari muri ubwo butumwa mutanga, ari muri uko nguko abenshi baza babagana bakeneye kubyiga bakabimenya. Mukomerezaho kandi hamwe n'ubushake
n'Imana n'ubufatanye bizagenda neza cyane. reka dushimire wowe warebaga ino video, wowe wakurikiye ituze 250 umunsi ku wundi. Uko biri kose hari ibyo uzajya wiyongera mu bumenyi, hari ibyo uzajya dufasha. Comment zawe ni ingenzi kuri twe, ibikorwa byacu tubagenera, turi abanyu muri abacu, twese hamwe dutera imbere. Murakoze cyane.